West show. Kazungu, kwinjire muri finale. Uyu munsi ni foroje na mashami. Ubusanzwe amateka agaragaza ko nta hantu APR yahuriye na polisi ku gikombe kuri finale ngo polisi ibatsinde. Bwana Jay, Juma Kanyinamura. Arambwira ati CDS arabahari. Fane Mbaraka arabahibereye. Ha? Ubicyo taramenya rero ni komiseri mukuru. IGP. Fane Namura nyina akwiye kuba hari. Kurumva bicaranye kandi na bosi wake ari ipembena munyamona kwire kuba yiki ariko na Felix na muhoranye nawe hari abatuye amafaranga ya police aho hajya rekaje mpirebere uyu munsi ubungurana ibitekerezo je numva amafaranga yasohotse harayo nsinyira hariki nkeneye no kureba abakinyi ubu niyo byiza ngo yarababwiye ngo ubu no abakinyi niba koko dukwire kuba dufite sinja kubwirwa reka mpibere urabye ngo yabwiye ngo iki Arababwiye ngo jyewe muransaba iki kugira ngo mutware igikombe murifuza iki ni igikira abakorera kuko niba ari amafaranga aba yabategera kenshi ariko ntibayarya kuri izi matches zikomeye mu busanzwe ubuyobozi bw'ikipe none niba IGP wivugiye nge munkeneye iki nabafasha kugira ngo mutware igikombe Manuel Gasana yari ishimiye 2015 bamusubije ngo iki 2015 batarakina finale rayo baravuga ati nidukura ama pertso yitwara byanga bikunda bakoze kase yabajyanye muhanga imurambi ngo nibo bwa mbere yageze muri ni Kigali babaga bakoze umuherero n'urugero nkubwenda komiseri ashaka ko ariko namenye ko ntamuhoranye yageze yigeze kujya hirito avugana na byo kare ariko ngo giye cyose nta narimwe yigeze ajya mumuherero bitegura ikipe runaka nibo bwambere ngo yahageze ngo ntiyamaze n'iminota 10 yarabwiye ati ndasaba ko mutsinda APR ibindi muzabimbaza amana yambwiye ati nta nubwo yamaze iminota 10 ariko yavuze ijambo narisubiramo ndashaka ko muzatsinda APR ibindi muzabimbaza primo bazara ho 1600 nyirango kuri buri mukeni pe batarakira finale kugira ngo bafite inyota y'igikombe nyine none se uzashora amafaranga udatwara igikombe niba ushora amafaranga bigaragaza no gutwara igikombe bageze finale naravuga ati gukura mu APR reyo nta kintu tuvugana kimwe ku busa cyangenda himana aravuga ati nibyo nashakaga tinibi ni gute ushora amafaranga udatwara ibikombe ariko nicyo cyonyine babitse ubwo rero nibyo bituvuga mbere yuko shampiyona n'icy'amahoro bisozwa IGP akeneye igikombe Akeneye kubanza kujya kumusura no kwitaka. Uvuga ati dore igikombe twakiguhaye noneho. Shampiyona tuyibura icy'amahoro turagifite. Icyo ni cyo gikomeza na shampiyona yacu buri. Ikipe ya volleyball ejo bundi twara irushanwa rya karere ka gatanu y'abagabo. Yayakiriye muri mese. Arabashimira. Ahibereye. Ntabyo gutuma ngo urabona unyungirije ni wa ruhare. Bahungu banje nababonye ni muze. Mwashimishije mwagize neza muze rwose mama n'ubwatsi wabuhari ntabwo envelope igomba kubihari cyane mu kubashimira envelope igomba kubihabaye ubu bituvuga abakinnyi bose baratwumva mu aho bari muri lokali APR Shyorongi police hertop ari umuntu ndano muri police ambwiye ngo abakinnyi ngo abakinnyi bababwiye ngo nibatsindi match ya APR ngo barasezera ku bukene abafite ubukene kuki twifaranga ngo barasezera ubukene birashoboka kandi ari umukezayi yewe ubimbwiye arakubwiye iki gikombe gifite igisobanuro cyane ngo baragikeneye ku kindi gihe cyose bagifite inyota cyane izina ry'igikombe wowe wibeshya IGP ngo urabona ngo turacyari muri shampiyona ngo turacyari muri kurusi ngo ariko ni igikombe cy'amahoro ngo urebye ngo dufite amahirwe kugitwara mashami icyo si cyo bagusaba mbere yuko ariyo mpamvu mvuga ngo mbere yo gutwara igikombe cy'amahoro iki cya hafi mbere yo gutekereza finale banza ukure mu APR nuko byari bimeze 2015 kimwe ku busa cyagenze bitera sinibuka neza zero na kimwe mu gihe hasigari yakiriye byabaye zero
APR yakiriye retour kimwe kimwe icyo hanze gifite agaciro kitego cya cyanshuti Desbar senshuti harye Shuti Desbar Shuti Desbar niyo wagitsinze APR niyo na okibanje sinzi wakishyushye APR ibivuyemo kasambongo buri afite amateka niyo mpavugiye mwe ni police ubona ayifite yatwara cyamahoro murinde kugura abakinnyi murinde kuba nguza kugura abakinnyi ariko kuba ngo iyo ubona yababedi yabamuhagire yatera ubonetse wese imbere y'imbaka akagitwara akuramo APR afite abakinnyi basanzwe rwose yo kudodadoda yabamigi bande bakaniye ariko aravuga ati ndabakuramo erega kazu ubundi hano mu Rwanda karite z'abakinnyi tugura ntago ziba zitandukanye cyane gira amahirwe iyo kipe ufite ibifite motivasi ihagije barizera neza ko nibatsinda iyo match na prime ku kibuga barahitana ura ugize amahirwe uri umutoza ugiye gutoza iyo kipe ni icyaha gikomeye ni ikosa rikomeye kuva muri iyo kipe udatwaye igikombe busoma aravuga iki ubushije kuntumyo busoma ariko arangije rya mujya bira kagame busoma ari arahiye ashaka iki se avuga ngo apere ngo ndayitera mu bantu nagenzuye atari wa muntu ari mu ikipe kubera kazi busoma kundi ikipe ya police cyane afande cyane rwose akunda ikipe ya police ahubwira mutenguha twigeze gura mu muhanda arambwira atari usukorerwa iminsi simbirenga kuko arabizi ko apere ikomeye kandi akavuga ati utayitsinze se wabwo komeye gute mbere yuko tuvuga ngo turakomeye tugomba gutsinda apere naryo horizo rya mbere mashama afite turi kwinjira muri match uri niryo hurizo rya mbere afite niba utizeye kwitsinda umunzani niba utizeye kwitsinda umunzani uzibukirwa kuki ntacyo uzibukirwa kuki muri police nagiye hari igihuryama akaba ngo ngo mashamari kuri uwo munzani APR warayitoje afite igitutu kurusha icyo umutoza wa APR warayitoje urayizi no mu byo ambere vandame ni wavuga ati uri mu bantu batuyobeje uvuga ko tusatwa igikombe cya shampiyona ararabimenyesa akabibura ati na uri mu bantu bongereyemo umuvuduko mu yari afite uburakari bwo gutsindwa na APR tujya gufata umutoza ndavuga se umutoza ikipe y'igihugu byari byamunaniye ariko muri shampiyona yacu nabonaga ku rwego rwe ntawe mubuze igikombe cya shampiyona ubwo rero mvuze ngo uyu munzani uri cyane kuri mashami APR warayitoje witwaramo ibikombe bibiri APR iheruka no bya mashami 2014 APR yirutse ku gikombe cya shampiyona n'icyamahoro icyarimwe byaranze n'ibikorwa ubu azaba ari Froge na Richard uyobora naho ubundi byaranze twara kimwe ikindi kakibura n'icyamahoro na kigeruka 2017 cyegihe ariko turi ku gikombe cy'ubutwari uyu munsi ugize amahirwe masha mubonye igikombe gicara APR yaragusinze muri shampiyona yaragusubira ubwo duhere kuri police iragusubira niyo bamvuze ngo ari kuri wa munzani w'amabuye abafana bata abantu ba police batashye baraka yari mpamvu na vandame yavuze ati icyizere cy'igikombe kivuyeho watwizeza uyu mutoza ko azaduha igikombe ariko ndabona bigoranye cya shampiyona ariko noneho si shampiyona turimo si igikombe cy'amahoro ni igikombe cy'ubutwari aho usaba gutsinda game imwe wakuyemo Rayon Sport ese biramera nka kasa nabwa 2015 yakuyemo APR imuteye ubwoba kuko ku gikombe cya shampiyona n'icy'amahoro niba ukuyemo APR ubufite amahirwe wakuyemo Rayon Sport nayo yari ifite amahirwe yo gutwara iki gikombe ese urakuramo na APR uratsina na APR ugitware ese nutsindwa ubwo uraba ubarirwa he twe kuba gusa ngo match irakomeye nawe abatoza tuvuga bakomeye nabo iki nacyo ni ikindi gipimo ese urakomeye ku rwego rw'uko watoza police cyangwa yakwibeshyeho shampiyona ni ndende ushobora kuyibura icy'amahoro ni kirekire nacyo nubwo atari cyane ariko igikombe cy'imikino ibiri nacyo ntiwagitwara ese abedi waguze miliyoni 35 40 mukinnyi nka muhajiri Peter ni abakinnyi b'umuhango bagwemerwa Ismaila Moro aho bose ni abantu birangira gutya bahari gusaba guhemberwa ubusa kugira ngo abantu bumve iyi finali ko ikomeye ifite igisobanuro gikomeye ariyo mpamvu mvuga ngo na IGP bibaye byiza yaza akamenya amafaranga ya polisi ajya he
amafaranga dutanga nayo gukiza abantu n'imiryango yabo cyangwa nayo gushaka ibikombe ko twemera ko polisi ikomeye mu kinyo umwe kuwundi Niba umuzamu ari umunyamahanga uremereye wigeze kuba umuzamu wa mbere w'ikipe y'igihugu y'u Burundi ukajya muri defense ufite mu defenseri wa Lyon Sport ufite mu defenseri wa mbere muri AS Kigali ufite kabiri itanga icyizere yaba nziza nubwo nkuba nadakina ariko niwe tubona ko kwiri kubanza kuri kabiri yigeze kuba bagana mu kipe nationale na karine uri gukina ubu ngubu ni mwiza aha amahita mana y'umutoza gatatu rutanga Derrick na rutanga abakinnyi beza ni winjira muri Mediane Mediane nziza winjira kuri attack nta sahantu ho kuvuga ufite ibisubizo birenga kimwe buriya Ferguson hari umuntu onyubukijeje umuntu namwe ati Ferguson yari umuhanga ku buryo yamenya ngo ntwire gukina gute na Chelsea nakina gute kuri Arsenal yagiye kuri Arsenal abakinnyi imenyenyeri benshi bamwe akabicaza akazana ba Gisong Park batajya bakina agakubita Arsenal biri kubusa noko ngo AC match ni ya rutonesha na pass cyangwa ni ya Zidane Zidane ashaka kugira imbaraga nkeya ariko zakina match imwe neza ako kantu mujya mukibuka nkuko migi yabatsinda ya pere nasini ah batsinda ya pere migi yara match bahiruka gutsinda ya pere yewe nakina gye nyine migi hatagira unyegera ni mujye imbere umwe gye mundekere gye nyine migi yayitsinze wenyine yabaye mushya migi vare yarahimbwa ariko bibye ubusa migi akina umpiro kurwa kwa polisi gye wenyine nari bata abatoza bakomeye n'undi wese abatoza bakomeye harya menya ngo nakina nare yo gute nakina na APR gute nibyo bintu by'akamenyero ngo ni pasi na rutonesha cyangwa nakinisha senior niyo ya ruhobe nka musimbuzo ariko akama match y'ubuzima muri cyane ubwo niyo mpamvu twibukije na Miki uyu munsi nkeneye nde ukina inyuma y'ama mediateur babiri kuko yo guhengeka muhagira simbyemera sinza nabyemera rwose ngo muhagira ntiyakira nibongera no kumuhengeka baratsindwa ngo ntiyakira na Abedi gute kubera iki Kazumbyanzure kare uzi ko bashaka gukirana ahubwo bongera no kumukase